Kugushima muri aka kanya, iminsi Data tugiye gukora amasengesho, iminsi 40. Turagushimye kugira ngo ubane natwe, Data mwiza. Turagushimye, ni ukuri watangiye kuza nakumvishe. Data, nkweretse abasani bari hano. Uyu nguyu yifuza permis y'imodoka, uyu nguyu yifuza permis ya D1 y'imodoka Coaster. Uyu ni se itwara imyaka. Data, mwongere mwiza, arangwetse n'uyu mujyama wawe, nawe afite ukwiyemera kwawe. Data, ndagushimye kugira ngo ubane nawe. Mwongere mwiza, kuko unyereka ko uyu murugo muvugaho cyane. Data, nubwo afite ibitsatsi byinshi, Yesu Kristu w'i Nazareti, ni ukuri kukumva. Reka ye. Wowe Imana iravuze ngo ubonye permis y'igare. Data mwiza, dushobora dukoma amashyi kubera benshi bakora ibitangaza. Nk'uyu nguyu wahawe permis y'igare, Mana umuhe umugisha. Amen, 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 amen. Basi, amen, amen tu. Pasite, koko permis y'igare koko? Umva mubwire, manza ubaze Imana, umanza wibeshye pe, ntabwo ari sawa. Muvandimwe mwene data, rero Imana impamvu yavuze ngo iguhaye permis y'igare ni uko utihanye. Tugiye guhera ku murongo twihane. Manza watura ibyaha byawe. Amaye, nturamenye ako kantu ni kabi. Ariko urazi pasite, reka amaguruke nihane, hari igihe Imana irama ibirenze ibyo ngibyo. Bavandimwe bene data, ngiye kwihana, ariko nanone mvuga ikintu kimwe gusa: hari igihe nakwihana ariko ku mugoroba ndakora ibindi byaha. Nihana ibyo maze gukora, ibindi nzabikora nitonze. Reka ye. Ejo bundi nibye umuceri, niba imodoka, ariko ntabwo ari kinini cyane nibye. Nanone ku mugoroba nateganyaga ko ndi bwibe moto. Kandi n'umuntu asambanye, kumva ari ibyo. Imana imbabarire. Bakristu bene data, Imana ikora iki? Imana ikibabarire. Jesus. Yego muvandi, icara. Haza undi, ariko uwo musatsi mu gitondo uze wawukuye ho. Haleluya! Amen. Imana imbabarire kwiba amafaranga y'abandi. Imana imbabarire ejo nibye igare ry'abandi. Imana yongere inambabarire gukindagura abasinzi no gukindagura ibinyarugomo. Muri ibyo byose Imana imbabarire. Imana imubabarire. Yego, mureke twakire nuriya muvandimwe nawe aze yihane kugira ngo tubashe kubaza Imana neza nta kibazo, dufite umutima usukuye. Mbere yo kwihana, abakristo bavandimwe, mvugira ngo Imana ni insongi. Nsongi ni so. Mwumvishe kabi k'ibi birara bitarahinduka, ariko reka dukomeze nihane, nta kibazo. Nawe rwose wari wahinduka, urabona urukara ruracyakaraga abantu hano. Ariko pasita, nawe igikara ni nk'icya nyina wa Mukantabana tu. Aha pasiteri ntabwo ari urukara cyane, nuko afite umutwe wagira ngo ufite amashonda. Reka ye. Niko bene da, iminsi 40 tuzakora, tukaba tumaze iminsi 3, nawe ukamufite iyo nzara ingana gutya, muri gukaraga amasura mu biti, bimeze bite? Ariko pasita, ibintu Kamira avuze nibyo, uwo mutwe wawe ubenzuranye n'igitoki ntabwo umuntu yawumara pe, ni ukuri. Zaba amagambo yihane. Aho pasite kanihana. Imana imbabarire icyaha cy'ubuhehesi. Imana imbabarire kurara mu nzina z'abandi z'ibitoki. Imana imbabarire kujya kurangura ni nake fagitire ya EBM. Imana imbabarire no gutera amada abakobwa b'abandi mwanga kwitaba kuri polisi sha. Imana imbabarire. Bavandi, Imana ikora iki? Imugirire impuhwe. Oya wowe, uyu ni uwaribwe. Bavandi, ko pasita atangiye guhinduka nk'ikirere, akaba atangiye no kuducira imanza, uyu ni imeruka cyangwa ni Imana yawe? Bene data, umuvandimwe naze ahagare hano atubwire ibyaha bye. Bakristu bene data, nanjye Imana imbabarire. Mana, mbivuyemo. Ahubwo musaka inyundo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.